Nuriye. Wenda. Yoraniga wowe ngo wanyica mu bundi ngo ukagenda rukuri. Polisi. Tuzi. Je ntwarwa na muri polisi. Oya ntabwo hari ikintu. None se ni umusirikare? Oya ntawamenya. Nimba atari umusirikare yari agomba gutwarwa n'abangahe? Abantu bari hano tujyanye mu kigo cyacu. Ibyiza ngenda ku neza. Jya tugenda. Ibyo wakemura imodoka ma uhamagare telefone. Nimba ari umwanzuro ufashe, nimba ari umwanzuro ufashe, ntabwo ari njye. Twe twanyambitse cy'ingoma. Hari ibyo nari mfite jyewe. N'abakoze amakosa mabi mwiriwe muzima. Mwiriwe neza. Umusaraba nazizaga kugenda uwagikubita inkoni nka 50. Oya. Ntiwabimenya nyine iby'iduniya biba ari birebire. Ibyaha ntiwabimenya. Iranze. Umuntu wasinze aba yataye ubwenge. Ni uwasinze cyangwa ni uwagambiriye imbere? Uyu nguyu yarahita avuza induru, baranyuze, baranyuze. Unizwe n'uwuhe se? Uyu wambaye Uyu mudamu. wambaye ipantaro y'igitenge ngo baramunize kandi aramuhata ikintu na kimwe yafata. Kontwari yagiye n'amandazi byose biri hejuru n'umunzani byose byikura hasi. Reka. Giti hasi rero baramwirukankana ahita yisohokera ahubwo baramufata hariya bahita bahamagara bano papa Susu, bahita bahamagara uriya Samusoni. Kumuhamagara rero dore bahise bahamagara n'aba ngaba. Kandi sha uriya mugenzi we yahereka aramugira inama ngo tugende tugende tugende. Ako ni umudemoni. Ni umusirikare. Ni umusirikare. Uriya ni umusirikare niyo mpamvu batari no kumukubita. Akari ikosa ribi cyane ra. Kuko iyo aba ari undi baba bamukubise cyane. Abanyabutare arabitiranya. Abanyabutare sha. Uriya mugabo ni umunyabutare. Uyu mugore uyu mugabo. Kugira ngo ni twebwe baboneranye sha twihangane tugapfira muri Nyagasani. Bagira ngo ni twebwe ukuntu mugenzi wabo amugiriye inama ngo tugende tugende bakanga. Akanga. Ariko rero ibi bigabo nabyo ni ibicuye. Samusoni ni umuntu mubi cyane ntabwo. Mubi sha yatorotse amasasu 3 bamurashe yari mu kajagari. Uyu we ni umukirabyo. Imbwa izameke. Ayagaye kandi niwe wabyirikishijwe. Yayagaye kandi ariwe wabyihirikishije. Rero kugira ngo bakwambike amapingu gutya wateje umutekano muke mu basivile uri umusirikare. Ni umusirikare se? Ariko ahagaze neza ko yanze kujya muri iriya modoka no kubona ko ajya mu yanze akagenda. Ni umusirikare. Bahamagare yaba izo batwara. Ubu ni ko bigomba kugenda. Ubu niko bigomba Undi kugenda. musirikare yakoze ikosa mu Nabo baba muhuza. bamusuzuguye cyane nimba ari umusirikare. Nawe ntabwo yayijyamo, ajya mu yabo. Nawe ntabijyamo. Itari kuko iri hafi nigende se. Muri tari. Nawe ntabijyamo. Apfa kuba yamaze. Ubundi umuntu wamaze kuvuga ngo hamagare ibyo. Buriya baraziranye ariko hano. Oya, yifungira kwa Gakinya. Yifungira kwa Gakinya. Kugira ngo se bamujyana mu kigo. Uyu uriya uzanye amapingu. Ubwo nawe ntashobora kujyamo. Ayigiyemo nyine, ayigiyemo bamujyana kwa Gakinya ntabwo bamwerekeza mu kigo. Shaka ugize induru. Umugabo. Uriya mugore. Hari abantu. Hari uriya mugenzi we bari kumwe. Uriya mukobwa. Nyine ahiritse kontwari, uretse ngo yaranamuteye no mu bishyimbo ngo biri mu nzu. Ikintu baba bamurihisha, baramuhisha umunzani nayo mandazi yahiritse. Ntacyo ibyo ntabwo bigoye. Umunzani wa 50 se. Umunzani urahenda. Urahenda ariko nawe ni uko ari umuntu w'umugabo yaba ari undi yawuriha agahita nawe anawujyana. Buriya umucuruzi aba ari ibintu byinshi. Ubundi iyo Salama salama. Muraho neza muzehe. Mukomere cyane. Ko numvaga se bamuvuga izina rya ry'umuyisilamu. Ni umusilamu. Ko mbona asa nk'uwanyoyeho se. Simbona asa nk'uwanyoyeho. Ya moto niyo bashyuhije se? Oya ntabwo ari yanjye. Njye kureba ari ibintu byinshi rwose. Muzehe. Ubundi ndabona yahaze inzoga. Kandi numva ari umuyisilamu. Zari ndetse bibaho. Reka bariya nta. Bariya ni umusirikare bari mu kazi ka muntu umufasha uriya. Nawe niwe. Wese uri umusivira bakwemerera kwinjira hariya kugenda. Mbese umusirikare niwe ugomba gukora amakosa. Wari ukwiye gukora ibyiza wese. Ari mu kazi. Bamwohereza kumena buri bintu by'abandi. Abari mu kazi umuntu wumva abo ngabo ko ashyigikiye. Yego rata. Yabimenye kandi yabimenye kubera baba bari mu kazi nyine barashyigikirana kugira ngo uriya mukobwa ko aba atagira urusaku aritonda. Ariko ugasanga abantu baramuvogera nyine nka kwa kundi kwacu baramuvogera. Nanjye bazana imyanzuro cya kigabo ngo bashaka ngo kubishyira mu bikorwa ndabangira ubwo bansigira imyanzuro hano y'urukiko ngo iriho kashe nkuru kandi njye najuririye ku muguru no hejuru. Ubwo rero nanjye bambwiye ngo mbisubize mu masaha atarenze 24. Bihorere we baze bitwaze iby'inka yarembye ngo ni umuhesha w'inkiko w'umwuga. Ndamwira rero njye sinabijyamo ibyo. Wamaze kubishyiraho? Oya. Ntabwo ari kodi.